Muraho neza bashuti banjye mumeze mute? Uyu munsi tugiye guteka isosi ya pure yitwa yasa. Dufite inkoko, dufite ama olive, imbuto za olive, ibitunguru by'umweru n'ibitunguru by'umutuku. Turashyiramo na champignon. Ukahita utegura pure zawe ukazikata neza, ugashyiramo akunyu, ukazivanga neza, ugashyiramo akunyu gahagije kubera ko uza kuziteka mu mavuta kandi nta wundi munyu nyine ugomba gushyiramo umunyu uri bukore nyine. Ukabivanga ushyiramo umunyu ukabivanga, ariko mu gihe uri gutunganya pure zawe uba washyize amavuta ku muriro. Amavuta yawe yamara gushya ugahita uzishyiramo, kubera ko uri kuzitunganya amavuta atinda gushya. Uyashyiramo n'ibindi byose byose ubikora amavuta wayashyizeho kugira ngo urangirize rimwe. Ugahita ushyiramo pure zawe wari wazimarinye neza, washyizemo ibirungo byose, njye nashyizemo umunyu na black pepper. Warangiza murabona ibitunguru byanjye nabiteguye, kubera ko ndaza gukora isosi yabyo, noneho nze gushyiramo pure. Ndayikata nka bwa buryo naberetse bwa mbere, niko bikata ukabivanga umutuku. Ushaka gukora isosi y'ibitunguru gusa by'umutuku, cyangwa se isosi yonyine y'ibitunguru by'umweru, ariko ushatse urabivanga. Muri iyi sosi yacu twabivanze. Noneho pure zacu zamaze gushya. Pure ntabwo zitinda, nyuma y'iminota 10 ziba zihiye rwose, 10 cyangwa iminota 12 ntabwo zitinda gushya. Urazireka zigahira mu mavuta, kubera ko muri ya sosi y'ibitunguru ntabwo uzitinzamo, ntabwo zihiramo, kubera ko biba byahiye. Urazireka zigahira mu mavuta, warangiza ukazikuramo. Ugafata isafuriya yawe yindi ukayishyiramo amavuta make aringaniye ari buze gukora isosi. Amavuta aringaniye, atari menshi kandi atari menshi cyane, biterwa n'amavuta ukunda. Ariko ibitunguru bimira amavuta, ntuyabone ugire ngo ni menshi, birayamira rwose. Isosi irashya ukagira ngo nta n'amavuta washyizemo. Tugashyiramo ibitunguru byacu tukagaragura kugira ngo ibyo hasi bijye hejuru, ibyo hejuru bijye hasi, kugira ngo bitaza no gufata cyangwa bishirire. Warangiza ugashyiramo black pepper yawe. Uragereranya bitewe n'isosi utetse uko ingana. Njye ndagereranya, wenda byangana nk'agahiyiko, ariko ushyiramo iyo ushatse. Wongera ukavanga, warangiza ukaba ubipfundikiyeho gatoya, ariko buri minota 5 ukajya ubisura, kugira ngo bitaza gufata cyangwa bitaza gushirira hasi. Ibitunguru biriyenza, bishobora gushirira. Ukabipfundikira buri minota 5 ukabisura, buri minota 5 ukabisura. Noneho byamara guhwana ugashyiramo umunyu, ugashyiramo akunyu gakeya. Uragereranya, kubera ko ushyiramo na magi, ugashyiramo akunyu gakeya, ugashyiramo na magi iyo ariyo yose ushaka gukoresha. Ngiye nkoresha magi ya jumbo. Ugashyiramo magi ushaka gukoresha, ukayishyiramo yose, nimba ari iyo, twa tundi duto ushyiramo 2. Warangiza ukagaragura neza kugira ngo bihwane neza, bijye ahantu hose. Warangiza wamara kubigaragura neza ukabipfundikira. Nanone nyuma y'iminota 5 ukaza kubisura gutyo paka bihiye, ukabona ko ibitunguru byawe byahinduye ibara, byahwanye nyine. Ukaza noneho ukongera nyuma y'iminota 5 nanone ukaza ukongera ukabigaragura, ukareba uko bimeze. Urabona ko byahiye, ugahita ushyiramo moutarde yawe yitwa Ju original.
ukahita uyishyiramo, ushyiramo njye nshyiramo ibihiko bibiri bitewe n'isosi nakoze, n'isosi iringaniye ntabwo ari nyinshi, ariko ushyiramo ibihiko bitewe nuko ingana nyine. Ntushyiremo byinshi kuko washyizemo byinshi byakora cyane bikaba urusogi ukuntu nyine. Njye nshyiramo ibihiko bibiri, nashyizemo ibihiko bibiri kuri iyo sosi yanjye mubona y'ibitunguru 6 nakoresheje, 3 by'umutuku na 3 by'umweru, 6 binini. Nashyiramo ibihiko bibiri binini bya moutarde jaune iriya yitwa Jo Original. Warangiza ukabipfundikira neza kugira ngo bihwane neza na moutarde ijyemo neza, ikore neza. Nyuma nanone y'iminota 5 gutyo ukagaruka ukongera ukavangamo, buri nyuma y'iminota 5 ukongera ukaza ukagaruka ukavangamo. Hano urabona ko bihiye, tugiye gushyiramo za pure zacu twakuye mu mavuta. Tukahita ushyiramo za pure zawe zose, ukagabanya umuriro wacu uri kuri 4, uri kuri 3, twagabanyije gato kugira ngo bidashirira. Twatangiriye kuri 4 tugeze kuri 3, ugashyiramo utuzi dukeya, ushobora kongeramo utundi tuzi, ntabwo ugomba gushyiramo amazi menshi ngo bibe isosi y'uruzi ukuntu kubera byibyarira amazi yonyine. Ibitunguru n'izo pure iyo bipfundikiye bibyara isosi, so wirinda gushyiramo amazi menshi. Ushobora gushyiramo nk'agace gatoya k'amazi k'agakombe nyine. Ukavanga pure zawe kugira ngo zijye hasi, ibitunguru bize hejuru. Warangiza ugapfundikira kugira ngo ukagabanya umuriro, ugahita ujya muri low, ugapfundikira kugira ngo isosi yawe moutarde ize kwinjira mu pure zawe, isosi yawe ize kumera neza. Nyuma y'iminota 5 ukongera ukaza kubisura, tugahita dushyiramo za champignon twateguye, twari twaronze neza tukazikata, uzishyiramo bimeze nk'ibyahiye nyine bihiye, ntabwo ubishyiramo mbere kubera champignon nazo zishya vuba nyine, uzishyiramo kwa kundi uba ugiye guhisha nyine, ukagaragura nyine kugira zijye hasi nazo zifate irangi ry'isosi yacu, ukabigaragura hasi hejuru, bikajya hasi ibindi bikajya hejuru. Noneho warangiza ugasukamo utuzi dukeya. Ni hano usukamo utuzi dukeya ariko iyo ubishatse. Njye natwo nashyizemo, naretse ntabwo nongeyemo, nashyizemo twa tundi gusa. Reba ukuntu yahise ibyara isosi. Nyuma y'iminota 5 bitogota bihita byibyarira isosi nyine. Nyuma y'iminota 7 nashyizemo iminota 7 bihita byibyarira isosi nyine, ukabireka bigatogota byonyine. None ukagaruka ukabira biba bihiye aho ngaho. Iyo bihiye rero ukahita ufata za mbuto zawe za olive ukazishyiramo, ushyiramo izo ushaka bitewe nimba ukunda ama olive rwose, washyiramo menshi ntacyo ama olive atwaye. Nanjye nashyizemo aringaniye, atari menshi kandi atari menshi cyane, atari make kandi atari menshi cyane. Nashyizemo nk'utubuto wenda turenga 20. Ugashyiramo ukavanga aho ngaho, ni nkaho biba bihiye. Nyuma ya olive nta kindi rwose ushyiramo, uhita ugabanya umuriro ukarindira nk'iminota 5 nanone ugahita ubikuraho. Dore rero isosi yacu yahiye. Ubirisha umuceri, ushaka guteka ibirayi ku ruhande nabyo ukabirisha. Ni isosi nziza cyane, ubirisha ikintu cyose ushaka. Ubirisha ikintu cyose ushaka, reka tugute twumve ko biryoshye. Biraryoshye cyane. Ndabashimiye rero, bye, murakoze, mukore subscribe, like, share and comment.